nitwa Uwamahoro Yvonne mu buzima busanzwe nkaba ndi umuganga ndi umudokteri ariko nkaba nkuriye n'irushanwa ryitwa Miss Supranationale mu Rwanda. Njyewe nitabiriye irushanwa rya Miss Supranationale mu 2011 ryari ritaramenyekana kuko n'ibintu bya social media byari bitarakomera. Navuga ko muri rusange ntago byamenyekanye no mu Rwanda ko nagiyeyo. Ibintu byarirashonwa bitangiye kumenyekana ubu ngubu nyuma experience nagize byari ibintu byiza. Nari nishimiye guhagarara igihugu cyanjye no guhura n'abakobwa baturutse mu bihugu bitandukanye bafite imico itandukanye, mbese yari experience nziza kuri njyewe. Nyuma yaho nibwo nahawe inshingano zo kuzajya ntoranya mu minsi uzajyayo. Muri rusange navuga ko ari ibintu byiza, nubwo mu Rwanda biri kugenda bimenyekana gahoro gahoro, ariko turizera ko mu minsi iri imbere no mu minsi wacu uzajya ujya azajya ahabwa support nyine ikwiye. Ntabwo nabihakana bikini nayambaye, ariko kwambara bikini burya ni decision y'umuntu afata ku giti cye. Umuco nyarwanda ndawubaha, ariko kwambara bikini ntago mbibona nko wenda ntago buri munyarwanda wese abifata kimwe, ariko ntago navuga ko umumisi wambaye bikini aba yishe umuco. Biragoye kubisobanura, biragoye buri wese abyumva ukwe. Narayambaye ariko ntago numva ko bishobora kugaragara ko nahagarara u Rwanda nayo kuko nambaye bikini. Buri wese yibona ukwe, ariko ntago ari itegeko buri mu minsi yayambara cyangwa ntayambare. Ni decision buriya umuntu afata ku giti cye. Bishobora kuba bishobora kugira ingaruka ku bijyanye n'amanota, ariko ntago umuntu ari bube misi cyangwa ari buze mu ba mbere bikini yatuma atazamo. Habiba yiyandikishije nk'abandi bakobwa bose, ariko dusanga ari we wari wujuje ibyasabwaga, dusanga ari we twari dukwiye kohereza aragenda. Njye navuga ko muri rusange Habiba yitwaye neza uko yari abishoboye, nta kintu namugaya. Ntago navuga ko ataduhagarariye neza, ariko nyine irushanwa ni irushanwa, ntago bose baba abamizi. Hagira abatsinda, haba hari ibihugu byinshi hafi 80. Ni ukuvuga ko Habiba kuba atarageze mu ba mbere, ubu nibwo bashyize amanota hanze mu bihugu 35 bya mbere ntago turimo, ariko ntago navuga ko yaduhagarariye nabi. Njye mbona ku giti cyanjye yarakoze ibyo yagombaga gukora, yitwaye neza.